10 2025 TV twizere ko mukomeje kugenda mugubwa neza muri ibi bihe turimo byo gutangira weekend. Twizere yuko mukomeje gukurikirana ibiganiro bya Trends 2025 TV. Mukora subscribe, like, share na comments. Ibintu twizere yuko bikomeje kugenda bifatirangi. Niko bavuga ati ibintu bikomeje kugenda bifatirangi kabisa. Ariko amakuru yaracyari menshi ayo tuba tugomba kubasukaho umunsi ku munsi. Aracyari menshi kabisa muri entertainment, muri sports, muri politics, ibintu bitandukanye n'ubuzima kabisa. Naho tugerayo cyane tukareba uko ibintu biba bigiye byifashe. Hanyuma rero tudatinze reka uyu munsi tuvuge kuri iyi nkuru ivuga ko Canal Plus yaguze filime ya Sebu ya Seburikoko. Abantu mwari mukundi filime cyane yacaga kuri RBA, kuri televiziyo y'igihugu, ishobora kuba itazongera gucaho kabisa. Ayayayaya, kuko aya ni amashusho azagomba kujya zaca kuri Zacu TV, kandi Zacu TV igaragara cyane kuri Canal Plus. Ni televiziyo rero y'iwacu mu gihugu icishaho filime nyarwanda zikinirwa hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. So rero nyuma y'imyaka umunani itambuka kuri televiziyo y'u Rwanda, ikigo gicuruza amashusho ya televiziyo CANAL+Rwanda kibinyujije muri Zacu Entertainment isanzwe ifite ikigo cya Zacu TV yaguze filime y'uruhererekane Seburikoko aho kugeza ubu ariho honyine izajya itambuka. Amakuru yigurwa ry'iyi filime yatangajwe ku wa Kane tariki ya 7/7 muri 2023 mu muhango wo gutangaza iyi filime nshya ya izajya kuri CANAL+ yitegura gushyira hanze mu minsi iri imbere. Iyi filime imuzikozwe mu Rwanda yari imaze imyaka umunani itambuka kuri televiziyo y'igihugu Seburikoko. Ni filime y'uruhererekane igaruka ku butumwa bwiganje mu buzima bwa buri munsi bwo mu muryango nyarwanda, haba mu mujyi ndetse no mu cyaro. Muri iki gikorwa cyiswe Back to School, CANAL+ yanatangaje izindi filime nshya yitegura gushyira hanze ku ishusho ya nk'ishusho ya Papa Shuwa Dilu, Kariza wa Kariza, Iris the Incubation, Injustice Movie ndetse na Les Pecheuse de Lac Kivu. Na imuhira yakozwe na Tom Close. Seburya na Tom Close ajya akora amafilime. Ubwo nayo tuzayireba tucukumbura ibyayo neza, tumenye ibyayo nimara gusohoka, hanyuma tuyive muzini muzingo turebe iby'iyi filime yakozwe na Tom Close, nabyo turebe yuko Imana yabiha umugisha, hanyuma tuyisesengure kabisa, tuyive muzini muzingo. So by'umwihariko rero ishusho ya Papa izatangira gutambuka kuri Zacu TV tariki ya 12/2023 saa moya kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu. Iyi filime y'uruhererekane ishingiye ku nkuru y'umusore ufite nyina w'umubirigi na se w'umunyarwanda, aho ubwo aba agize imyaka 30 ajya mu Rwanda gushaka se ngo amujyane mu Bubiligi mu rwego rwo gusohoza isezerano yahaye nyina. Muri rusange ni nyinshi muri izi filime zakiniwe mu ntara mu turere nka Karongi na Rubavu mu rwego rwo kwerekana ibyiza by'u Rwanda binyuze no muri gahunda ya Visit Rwanda, nk'uko byatangajwe n'umuyobozi wa Zacu Entertainment Misago Wilson. Uretse gutangaza filime nshya, umuyobozi mukuru wa CANAL+ Rwanda murumva ko rero ni ibintu byiza cyane kuba filime nk'iyi ya Seburikoko igiye kugica kuri CANAL+ televiziyo cyangwa se sheni irebwa cyane kuri isi ya Rurema.
ibaho ibintu byinshi cyane by'imyidagaduro n'imikino n'amakuru aryoshye cyane aryoheye amatwi n'amaso bikunze gushimisha benshi ku isi. Televiziyo imaze imyaka itari mike kuri isi yarurema ikora ibiganiro bitandukanye twari tuvuze haruguru. Hanyuma rero iyi filimi nka Seburikoko ikomeza kugenda icaho yerekana ubuzima nyarwanda abanyarwanda bamwe bwa buri munsi, cyane ko Seburikoko buriya ibiri gukina bya bindi byose twirirwa mu sosiyete nyarwanda ibiri mirakina. Mese uyu yarwaye aravujwe amakimbirane mu baturage urukundo ibintu nk'ibyo ngibyo kabisa byo mu buzima bwa buri munsi nk'uko ubuzima wenda tuvuge bushobora kuba bubera wenda mu cyaro cya nk'igicumbi ibiberayo bakabikina, hanyuma ndetse n'ibishobora kubera n'i Kigali hano mu mujyi nabyo bakabikina byose bagahuza bikaza kuvamo filime imwe. Ni ibintu byiza cyane ko bigiye kujya ica ahantu nk'ahari. Hanyuma rero byari n'ibirori urebye byiza cyane kubera ko ntago ari CANAL+ gusa yari hari n'abayobozi ba Zacu TV bonyine, ni ukuvuga ngo n'abahanzi cyangwa se bamwe mu bakinnyi bakina muri iyi filime ya Seburikoko ndetse n'abandi bakinnyi bakina mu mafilime atandukanye hano mu Rwanda bose bari babaye muri iki gitaramo, rwose bari babaye muri iyi gahunda muri iyi nama yo kuba habaho guhererekanya biva kuri televiziyo y'igihugu y'u Rwanda bijya muri kuri Zacu TV ndetse bishyira CANAL+. Bari bahari ba Seburikoko, bari bahari ba Ivan, bari bahari abakinnyi benshi bagiye bakomakomeye ibyamamare muri sinema nyarwanda. Byakomeje kugenda bigenda neza bifata idange mugani w'abanyarwanda rwose, imvugo n'umviri gukoreshwa cyane muri iyi minsi. Reka twizere ko bizagenda neza, reka twizere ko bizatanga umusaruro, reka twizere ko n'andi mafilime mu Rwanda tuzi nka za City Maids, aya mafilime nk'indoto inzuzi yose tuzayabona ari amafilime nayaca ku mashini akomeye cyane ku isi. Nibikomeza kuzamura sinema nyarwanda, nibikomeza gutuma sinema nyarwanda ikundwa, hanyuma natwe tukamenyekana mu ruhando rwa sinema ku isi cyerurema. So rero aya nicyo makuru nanone nari mbafitiye rwose y'iminota mike. Ciao ciao, reka mbashimire mwese mukomeje kudukurikira, reka ngushimire ukomeje gukora subscribe, like, share na comments, hanyuma tugusaba rwose kwandika muri comment hasi utubwira ese niki twakosora, niki twahindura, ese courage zacu ni izihe, dukomeze gukora ibihe byiza, ibyo mubona byiza dukora ni ibihe kugira ngo tubikomeze, ese ibidakosotse twakosora ni ibihe. Reka nkomeze kubashimira, ciao ciao, mukomeze gutangira weekend neza, ndabashimiye, yari umuhungu wanyu Kayitana.